bujeyo ndeba fatira ibyo bibondo byawe ubimbwirire buri kenshi yuko bikunda ubishyiriremo imbaraga ubyakuraje ubimere ugutwi bumve mbese ko ubereke ko ubumva niba hari ikintu mu byo ari kuvuga mu byifuzo byabo hari ikintu ushobora kumarira uwo mwana ugira icyo wamumarira niba muri uwo mwanya utabishoboye ariko ubona uzabishobora mubivuganeho muhane gahunda mushimire shimire ibyo ngibyo yakoze nubwo yababikoze mu buryo utabyifuza mumere amahoro mu rugo uko gutongana intonganya zihari uko gutukana ibiki byose ntibibere mu maso y'umwana ku buryo umwana yumva aho ari hari amahoro kandi ari security mumere kale mubaze icyo yifuza gukora iyo utashye gukorana nawe niyo haba ari umwanya mutoya girana ibihe byiza n'umwana wawe ibi bintu byose mureke uwo mwana akwereke uko ari mu by'ukuri umuhe uburenganzira bwo kukwereka uko ari wishaka kumuhindura mu buryo bwawe kuko wowe uri wowe we niwe avuga cyane wowe uratuje kubera yuko muri abantu babiri bazakora umurimo uyu n'uyu uzagira icyo umarira isi aravuga cyane kuko wenda azicara imbere ya kamera muri ubu buryo ubu wenda yicaye uratuje urumva kubera impamvu iyi n'iyi kugira ngo ubashe kumva ukabasha gufasha kanaka wenda muri ibi n'ibi cyangwa ukazamufasha muri ibi n'ibi wifata umwana wawe ngo ushake kumuhindura umwambura ibyishimo ushake kumuhindura uwo atari we ushake yuko yiga ibyo wowe wifuza mureke reba jya uko akundi kameze ukakira uko ari wenda niba afite n'ubumuga umwakirane n'ubwo bumuga nta kibazo ubumuga ntabwo ari bubi harimo iby'agaciro uwiteka amushyizemo iby'agaciro ubwo bumuga ushobora guhindura sosiyete mureke akwereke uko ari n'ubumuga bwe uko yitwara ibyo ashaka kwambara umuhe liberite ureke roho ye ikwereke uwo ari we ureke kumuha uburenganzira bwo kuba uwo ari we bigufasha kubona iby'agaciro uwiteka ashyize muri wa mwana ukabasha kumwankuraja ku buryo bisa nk'aho uri kumwereka inzira agomba gucamo ibyo bintu arabivomera uwo murama ukazavamo igiti cyiza cyesera imbuto nziza abandi bazasoroma ibi ni kukubwira si benshi muri twe turi kureba hano twese twabibonye mu bwana nk'uko nabivuze bamwe babonye dukeya abandi babona byinshi abandi ntibabonye ibyo bintu kutabibona kuba batarabonye ibyo bintu no kuba barabibonye gakeya doze y'iyo nyota yo kugenda umuntu afite inyota ikurikiye ibyo bintu agomba kubibona mu wo bari kumwe iratandukanye
fatti il tuo tuo. Dere la uva. Asava avagaciro. Dere la uva na. Vasa indure susiete. Rindu omana. Kumukomeretsa. Kubera urushako wowe bwite wishyizemo. Aho kugira ngo akomeza gukomerekera aho ngaho mu bintu by'umwanda wo wishyizemo n'ubutwari bwinshi urasohoka abana bakabasha gukora.